Amashanyarazi kimwe mu biranga iterambere. Mu Rwanda umunsi ku wundi abaturage bagerwaho n'amashanyarazi, inganda zigakora ndetse n'ibigo byigenga bikagenda bibona amashanyarazi ku buryo uyu munsi u Rwanda rugeze heza kuko kugira amashanyarazi. Biratandukanye cyane. Cyane uko twakoraga babonaga nk'umuriro itaraza nka kuri sanze n'ubwo gukata ibyuma na ponces. Kera twaguguzaga ukantu k'agakero, tugakero ubu n'uburyohe gusa. Ariko urabona twakoresha nk'inkero. Mbese ni ikintu twakatishaga ibyuma n'icyashoboraga kuboneka. Ariko ubu noneho kubera umuriro w'amashanyarazi turi gukoresha ibyuma n'ako kanya, ubone nk'ibyuma nkazo ku buryo ukuntu bingana, cyane ntibyabagaho. Ubu n'uburyohe kuri ino leta aho nyine n'agahebuzo. Tutarabona umuriro mu kubaza byaraturushyaga, dukoresha iranda dukera n'urukero, mu kogosha byaraturushyaga, ariko ubu ngubu kogosha ni umuriro, ni ibintu byihuse cyane. Mu kubaza ni umuriro, mbese no gusya twarindaga gushaka mazutu ndetse bakadusera n'ibintu birimo peteroli, ariko ubu ngubu ni ukugenda tugakozaho ku muriro gusa ibintu bikagenda neza. Ariko aha turuka usanga ho atagenda hiyongera, kuko aho yaturukaga kuva na kera n'ubu niho hagihari. Inganda zitanga amashanyarazi zigenda ziyongera gake gake ugeranyije n'abayakeneye. Ni ibintu bishimishije abaturage cyane, ku buryo ni ukuva mu icuraburindi tujya mu mucyo, ku buryo ahantu hose imirenge yose imaze kugira amashanyarazi, utugari 57 dufite amashanyarazi. Mu by'ukuri kuva kuri zeru kugera kuri icyo gipimo imirenge yose ikaba ifite amashanyarazi ni ibintu bikomeye twagezeho, birimo n'impinduka kuri iyo miryango nyinshi nk'uko mwabyumvise. Ikibaya cy'Akanyaru cyuzuye nyiramugengeri, iminsi yabarirwa ku ntoki ngo kibe isoko ya megawati 80, hafi kimwe cya kabiri cy'amashanyarazi asanzwe akoreshwa mu Rwanda hose. Ibi ni byo bitumye Gisagara igiye kuba igicumbi cy'amashanyarazi mu Rwanda. Ikibaya cy'Akanyaru kiri ku nkiko z'u Rwanda n'u Burundi. Ni ikibaya kiri mu karere ka Gisagara mu murenge wa Mamba. Ni ikibaya cyari gisanzwe gihingwa ariko kitera neza kubwo kuba cyuzuye nyiramugengeri. Nyuma y'ubushakashatsi bwuzuye bwagaragaje ko iki kibaya ari amahirwe akomeye mu gutanga amashanyarazi, iki kibaya cyatangiye kubyazwa amashanyarazi. Ibi byatumye hatangizwa umushinga munini wo kubyaza nyiramugengeri amashanyarazi. Uyu mushinga uhabwa izina rya Gisagara Pit Power Plant. Gisagara Pit Power Plant izajya itanga megawati 80, ni ukuvuga hafi kimwe cya kabiri cy'amashanyarazi yose akoreshwa mu Rwanda. Aya mashanyarazi yose ntazakoreshwa mu gucanira abaturage, ahubwo megawati 10 zizakoreshwa mu ruganda mo imbere, naho izindi 70 zikwirakwizwa hirya no hino mu Rwanda kugira ngo amashanyarazi akomeze kugera ku bantu bose. Iki ni igisubizo kirambye ku mashanyarazi mu Rwanda. Uruganda ruzaba rufite amashanyarazi angana na megawati 80, ariko megawati 10 zizakoreshwa hano mu Rwanda, izindi megawati 70 nizo zizajya muri network yacu y'amashanyarazi. Aha ngaha nk'uko mwabibonye dufite area substation hano kuri Mamba. Iyo substation rero network yose twarayubatse, nk'uko mwabibonye distribution transmission lines zitwara aya mashanyarazi. Aya mashanyarazi azaba angana na kilovolti hafi 440, izaba ari 220 igice kimwe, 220 ikindi gice, niyo twita 220 double circuit. Ive hano igerwa rwa Busoro ikomeze igere Ririma muri Bugesera, hanyuma ikomeze ijya Gahanga. Ubwo rero aya mashanyarazi tube tuyabonye ajya muri network yose. Aha ngaha rero twebwe twarangije gushyira aya mashanyarazi, iyo network yose yararangiye na testing yararangiye, twabonye uko bikora. Ubu ngubu igisigaye ni ukugira ngo hano barangize, noneho dushobore kuba twabona aya mashanyarazi. Uretse kubona amashanyarazi, abatuye Gisagara babonye akazi mu bikorwa byo kubaka uru ruganda rw'amashanyarazi. Ibi byababereye isoko y'amafaranga maze biteza imbere.
Gisagara Pit Power Plant ni igisubizo kirambye ku mashanyarazi mu Rwanda. Uretse kuba habonetse amashanyarazi menshi, abaturage bagiye kuyihazaho ndetse n'inganda zikabona amashanyarazi ahagije yo gukoresha mu bikorwa byabo bya buri munsi. Aya mashanyarazi arahendutse ugereranyije n'amashanyarazi asanzwe mu Rwanda. Icyo bivuze tubonye noneho amashanyarazi ahendutse atari nkandi twajyaga dukoresha ziriya mashini zindi twajyaga zigihenda cyane. Byose kugira ngo byumve nuko ziriya mashini zindi iso iyo tuzakije usanga igiciro cyazo cyenda kugera hafi 30 kw'ijana bya cents per kilowatt hour ariko iyi ngiyi ni 13 n'ibice bitandatu. Tukaba tuzi ko nyuma y'imyaka 10 icyo gihe bizamanuka bikagera kuri 10 n'ibice bitandatu. So ahangaha rero urumva ko amasenti ndetse no kuvuga amasenti 10 n'ibice bitandatu nyuma y'imyaka 10 cyane igiciro kizagabanuka kuko bigaragara ko bihendutse kurusha amashanyarazi amwe n'amwe twajyaga dukoresha ajyanye na famo. Ubwo rero ni ukuvuga ngo natwe ubwacu abanyarwanda bose barabyungukiramo ndetse twabona n'undi urenzeho nabwo tukongera tukagabanya. Icyo dushaka ni ukugira ngo umuriro uhendutse ku banyarwanda. Iki niyo gihe ngo u Rwanda rwihaze mu mashanyarazi biturutse ku ruganda rw'amashanyarazi rwa Gisagara Pit Power Plant. Gisagara ibaye igicumbi cy'amashanyarazi mu Rwanda. Mbanza Gisagara isonga mu kwesa imihigo.